arizo insika enye z'urwego rwa gamu pentatonike cyangwa gamu shinwazi mu Rwanda. Hakaba rero n'izindi zishyiramo uduce n'ike, ariko nibyo by'ingenzi nk'umusokoro wabyo w'ijwi ry'ikinyarwanda. None uko wajya guhimba, urahimba mu ruhe rusika, mu ruhe cyiciro, cyangwa se urapfa kuvangavanga. Ushobora no kuvanga yenda biri muze mu njyana, kuvanga ibyo ngibyo. Ndumva nagira ku njyana, urumva ibyo nagezeho mu bushakashatsi, kandi ndabyandika mu gitabo ku buryo bazabisoma n'igitangazwa. Noneho hari injyana nayikomojeho ya 5 by'umunani, ariko mvuge hari injyana isanzwe ya 2008, ariko ni nayo yari ikunzwe. Ikimenyimenyi nuko yari bitaga ibihobi, umurishyo w'ibihobi wari mu mihango y'ibwami, mu bwiru ukomeye cyane. Uwo murishyo rero ni ta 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 ta, baratera ngo ta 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 ta. Noneho uvuza inyahura, ingoma, utanga ijwi akavuza, noneho bose bakakiriza icyarimwe, babyita gusuka umusuko. N'ibindi, ariko n'icyo gipimo cyihuta 2:8. Ushobora kuyishakira izina ibihubi, injyana y'ibihubi, ariko yari iriho kandi iriho n'ubu ngubu barayihimba, ariko batazi izina ryayo. Hari n'indi rero nk'ibyo 5 by'umunani, biri ubwoko butatu. 5 by'umunani, hari 5 by'umunani byo nita syncope, umutsikiro, kuko waba ugenda ugatsikira. Syncope ni ta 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 ta. 5 by'umunani, ariko birimo umutsikiro, syncope. Akana 5 by'umunani ta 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 ta, ni injyana y'umugendo, umugendo w'ingoma ziri ku mugendo, baziremereye, nuko bazivuza, niyo njyana. Ibyo nta kubyiga, nuko nabibayemo ndi umwana. Hariyo bikabwagire cyangwa mu minsi mikuru haberaga myinshi ikomeye, izo mpeta za Rudahigwa habwa naho ikibyo nikabwa byaberaga, nabibaga mbirimo, kandi n'umwana mbicunga. Noneho icyo gituma mvuga injyana y'umugendo. Ndavuga rega turabihimba. None se ni bande mu myaka izaza bazamenya ko ijambo injyana, bo hari ikibazo icyo rivuga mu rubyiruko. Injyana hari ubazi icyo rivuga, none ko twarihimbye twararihimbye, ryarafashe, ntibazi naho ryavuye, igihe ryahimbiwe byararagiye. Kuzarisubiza inyuma, uzazirisimbuza irindi ryamamaye, ushingiye ku ki? Kumwe na Profeseri Muswahili, ntabwo ari ikivunge cyarihembye, ariko kumwe na Profeseri Muswahili turi mu nama mu biganiro bya muzika bya minisiteri injyana. None icyo gituma mvuga n'ibi, wavuga umugendo, injyana y'umugendo, ukamenya ko ari iyo ngiyo. Hakaba umutsikiro wayo, umutsikiro wayo
nawubuze ta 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 ni une syncope ubuzira ubutatu rero na 5-8 isanzwe ta ta hakabaho noneho bitandatu by'umunani bitandatu by'umunani ta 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 iyo niyo nayo mpamvu ivuze nuko ari injyana yayo y'umutsikiro syncope bakayita urwebeya ibyo ni nk'ibintu bishyashya ariko ntitutabivuze se bizavugwa nande we urwebeya rero ni nziza cyane abanyarwanda wayitangira bagahita bahaguruka niyi ngiye ta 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 ti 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 yewe nguru urwebeya niko bayitaga kera bityo hari izindi za 3-8 biki n'ibisanzwe ariko urumva ibyo byose bino bushakashatsi n'igihe no gufata umwanya wabyo abikurikirana no mu ngoma imirishyo y'ingoma rero nayo abikurikirana zirahari ari yedeho babibaye kuri za site internet site internet naruza z'ibwami yewe nayikurikiranye iby'injyana zo kwa Kankazi umugabekazi zavuzwaga nabo bitaga abasiyane bari baragenewe kuvuza ingoma zo kubambura no kubambura mwami cyangwa umugabekazi cyangwa kubikira iby'injyana noneho ku njyana kuri ibyo ku by'ubushakashatsi cyagezeho byose ibyo twahimbye ibyo tureba abandi hari ibyerekeye injyana hari ibyerekeye ijwi icya gatatu gikomeye gihambaye si ukuvuga ko nta wakigeraho ariko usibye ko kinakomeye kinagoranye iyi njyana mu mazina y'inka Alexis Kagame yari yaravuze ati mu kiganiro yagiranye n'uwitwa Pierre Smith ibyo byose ndabiranga neza nka reka nagiye habivugiye n'itariki cyangwa reference aho wabisanga yavuze ati ibyerekeye amazina y'inka wazabisanga kubisobanura injyana bagenderagaho kuko iriho bagenderagaho ni izarangwa n'abanyamuzika yavuze ko uwo muzirimo nawurangije biranditse n'ababinyandikiye ku mashini barafite kopi mbere yo kubitanga mu nteko y'umuco ibi ntibyagombye kuzatakara biraho uwo mukoro nkaba nawurangije bigoranye uhereye ku mazina y'inka amahirwe nuko nigishije n'ikinyarwanda n'ayo mazina nkayigisha mu bigaga mu warangiza umwaka wa nyuma ukurikirwa n'uwa nyuma bita poetry wa sogonderi w'amashuri yisumbuye kera bawitaga poetry ubusizi by'amazina y'inka mu kigereki kwa Homeri igihanganye mu kinyejana cya 8 mbere ya Yesu cyangwa mu cyongereza wa Shakespeare injyana bagenderaho yari icyo bagenderagaho byari cyane imigemo bagendera ku migemo twabyize no mu filimi mu Gifurama no mu
no tumwe na tumwe muri Shakespeare udutoya, I have a cat and her name is start, no matter she doesn't start, n'ibindi uko bigenda bivuga. Ari mu Cyongereza, ari mu Gifaransa, ari mu ki muri zo ndimi, ari mu Kilatini kwa Virgile. Bifite uko bipimye, titre tu patron le kuban subtegmine fari Silvestre Moza Metali Sabera. Abanyarwanda rero bari mu rwego rundi mu cyajana cya 19 ku njyana bakunze guhimbiraho imivugo. Abita abasize ubundi ibisigo byari ibwami bisingizwa mwami bakabita imivugo, nabyo bifite icyo byavugaga. Ntabwo nta isomo ry'ibyo ngibyo ntabyigishije, ababyize babikuyemo impamyabumenyi no mu rwego rwa doctorat, nk'uwitwa Thomas Kabeja yapfuye muri jenoside, ariko memoire ye za doctorat mu Bufaransa byerekeye isesengura yakoze ku Kinyarwanda kabishyira mu Gifaransa cyiza, umuhanga, abahanga. Ariko nabigishije ibyo by'Ikinyarwanda bamenya, bumva ibyo by'Ikinyarwanda, noneho bikaborohera cya Kigereki biga, cya Cyongereza biga cyane, ariko bafite ifatizo. Abo ngabo baza agaciro k'Ikinyarwanda bariho kandi babayeho, abandi nabo bapfuye. Ukameja Shagamurende namwigishije mfite memoire yamuritse Muyadeya ajya gufata diplome mu Bufaransa, ndabifite. Yafashe amazina y'inka mu Rwanda uko yumvaga, ajya mu mpunzi zari Uganda abari bakibifite muri za 60 arafata mu cyuma n'ibiki, nk'inka ya Musoni yo witwa Ndangamira yamuyoboke. Imigaruro babyita version, ni version cyangwa mu Kinyarwanda ubwo babyita ni imigaruro, version 5 z'izina rimwe. Uko yabifashe hariya muri Rwamagana, uko yabifashe hariya mu mpunzi muri Uganda, ugasanga babantu bambazaga, babantu batanu banyuranye bamuhaye iryo zina inka ya Musoni, barahuza 100%. N'ibintu bwabyo bishimishije. Noneho wagakora ibyo bita paracritique, akagira uwaheraho, noneho ahandi akajya akivuga ati ahangaha kuri iyi nyuguti cyangwa ijambo anyuranyije n'aba ngaba banakanaka, ariko izina ryose noneho yongera kuryubaka uko ryakabaye. Imirongo cyangwa intondeke cyangwa iki nka 400. Hari uwajya witoraga ariko atarabihimbye, twahiga ibihumbi mu mutwe we, ibihumbi 3 by'ayo mazina ye. Abo bantu none hakaba ubwoko 3, nayo gutinda mu makone. Ubwoko 3, ubwoko bigenda ku 9. Natanga urugero 9, cyangwa utugufi tubangutso tugufi twa breve 9. Hariho n'utundi tw'icumi, hakabaho n'utundi twa 12. Mbere ku twa 12 uko ari tworoshye. Abo bisi baheraga ku mvugo y'Abanyarwanda ba rusange bagiseseka bose, abibwami ari Abanyarwanda bari bose, bo bakabishyira ku murongo, bakabihizira. Kuko guhimba izina byari inzira byanyuragamo, simbivuga ubu ngubu, sinzi icyo tugambiriye. Noneho urugero, umugani, ntugakangwe n'ikigo kinini, haba igitunzwe n'ibibogeri. Umuntu ayoboka wenda no muri birebye ibibazo byo kugura ibiribwa. Ntugakangwe n'ikigo kinini, haba igitunzwe n'ibibogeri.
utuntu agenda asoroma basoromye kwa dodo ariko ntugakangwe n'ikigo kinini haba igitunzwe n'ibibogeri. Ntugakangwe n'ikigo kinini haba igitunzwe n'ibibogeri. Ibyo ni indinganire indinganire z'20. Ntugakangwe n'ikigo kinini cyonyine. Wakomeza n'andi magambo ariko aho ngaho bakongera iyo njyana ikagaruka haba igitunzwe n'ibihogeri. Ibyo ni muri rubanda. Njyewe mba mbifite aho bikurikiranye nkaguha naguha imigani igeze kuri 20 cyangwa n'iki igendera kuri iyo njyana. Iyo niyo njyana bakunze guhimbaho rero. Aba bandi bahimba imivugo hirya no hino. Hakaba byinshi Cyprien Rugamba yahimbyeho uko binjemo bitya twarabanye twarakoranye. Yahimbye umuvugo werekeye Bikira Mariya, none se ko yahimbye n'indirimbo. Ariko ibyo byose nabikesha Padiri Mathias Gahinda watwigishije ibilatini n'ibiki. Wahimbye indirimbo kuri Bikira Mariya, anahimba n'imivugo myiza kuri Bikira Mariya. Padiri Mathias Gahinda yishwe muri jenoside, umusaza watureze.